mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kabiri hari korali y'abadivantiste b'umunsi wa karindwi y'igitwe yaririmbye Gregory Kayibanda ko ari w'Imana yatumye ngo aze ashinge Parimehutu ngo abashe gukura abana yabayo abahutu mu busha. Abantu bibuka iyo ndirimbo Gregory Kayibanda we ni wowe Imana yatumye Kayibanda genda uvumbure pariti maze umurire abana banjye mu buja. Aho hari irindwi na kabiri kangura nomero ya cyenda Version International nayo yanditse ko CD iyo ngiye nk'ibitekerezo navuze kwihisha umunyarwanda niyo nshaka gutindaho ndatinda cyane ku munyarwanda wahohotewe cyangwa umunyarwanda agera mu kubitwa victim. Reka tujyane muri urwo rugendo nanyuzemo. Urwo rugendo rwo ntirutangira muri 1994 ahubwo n'ibyo nibajije ku byo nabonye nasomye nkanabona nyuma na mbere y'uwo mwaka wifatizo. Muri kiganiro ndibanda cyane ku kwitwa k'umunyarwanda wise umututsi wishwe ahagaze kugera ubwo umugambi ubaye wo kumurimbura ku isi. Natekereje ku kintu cyitwa amarira. Iki gice nifuje kugisimbuka ariko reka ngerageze. Ngiye kuvuga ku marira. Kuvuga ku marira si iby'uburondogozi abantu barayabuze n'abana barira ubu barira bibuka igihe bari bato ko banafite n'umwanya wo kurira. Ububi bw'ingengabitekerezo ya jenoside ni uko ariyo yica. Uwatemye yatemye kubera ingengabitekerezo. Mbere yo kwica abantu benshi ku buryo butangaza isi mu Rwanda kimwe n'ahandi hose hakozwe icyo cyaha cy'ubugome ikibanza kwicwa abanyura umutwibitwa ni politiki y'igihugu ishingiye ku ngengabitekerezo kirimbuzi n'imvugo yayo ibica bahagaze. Iyo ngengabitekerezo ni nayo irema ikanatoza abicanyi kuko nta muntu uvukana umugambi wa jenoside, nta muntu uvukana ubwicanyi. Ubwicanyi buratozwa kandi amagambo niyo abikora. Icyanditswe mu kinyamakuru kangura nomero ya 10 cyasohotse muri Gashyantare 91 kugeza aho icyo kinyamakuru cyandikiye kwandika mu mpera za 1995 intego yacyo uhere kuri nomero ya 10 hari intego cyari cyarihaye yitwa kurengera guharanira no kurengera rubanda nyamwinshi. Iyo rubanda nyamwinshi ikaba iriyamo abahutu aho hari mirongo irindwi na rimwe.
Muri gashyantare 92 mu Rwanda hashinzwe umutwe w'ishyaka witwa CDR. Nawo uza witwa ko uje kurengera rubanda nyamwinshi. 91, 92. Ariko ababivuga ku cyo gihe nta kintu gishya bahangaga. They did not invent the wheel. Kwitariki ya mbere y'ukwakira 59. Gregory Kayibanda yashinze ikinyamakuru cyitwaga Jambere Gahutu. Muri icyo kinyamakuru nomero ya 7 cyatsose ku itariki ya 17 Mata mu 1996 yanditse avuga ko Parmehutu ari umutwe uvutse wo kurenganura abahutu. Kayibanda Cederi Kangura. Mu 1992 hari korali y'abadivantiste b'umunsi wa 7 yitwe yaririmbye Gregory Kayibanda ko ari w'Imana yatumye ngo aze ashinge Parmehutu ngo abashe gukura abana yabayo abahutu mu bushi. Abantu bibukiye indirimbo Gregory Kayibanda we ni w'Imana yatumye Kayibanda genda uvumbure pariti maze umurira abana banjye mu buja. Aho hari 72 Kangura nomero ya 9 Version International nayo yanditse ko CD ari Messiah kuko yandikaga mu Gifaransa cyangwa umukiza w'abahutu. 79 92 imyaka 20 umukiza Kayibanda Messiah Cederi ibyo byose bishimangira politike cyangwa ingengabitekerezo ya Jenoside. Muri 92 rero Mugesera yakanguriye kwica Abatutsi bakabajugunya muri Nyabarongo byitwa ko ari ukubasubiza iwabo muri Ethiopia banyuze y'ubusamo. Igitekerezo cyo kugira Abatutsi abanyamahanga no kubaha aho bakomoka ni igitekerezo cyari gisanzwe. Hari umuntu wakoze memoire muri 88 abaza umusaza w'Umuparmehutu wo mu Marangara wo muri kiriya gice cya Muhanga, amubaza amubwira ko muri propagande yabo bajyaga babwira Abahutu ngo bakabwira Umututsi ngo uri Umututsi iki gihugu si cyawe subira iwanyu yiye Abatutsi bavuye ngo muri Ethiopia watwishe uri umugenzi uri impanuka mihana ubwo utangiye kugira ngo twice subira iwanyu. Bivuze ko Mugesera iyi ngengabitekerezo kandi iracyari no mu nyigisho za FDR twabyanditseho kenshi urebye no mu nyigisho mu nyandiko ziri kuri murandasi internet z'abayoboke ba FDR baba mu Burayi na Amerika ubisangamo. Ibyo biracyandikwa bivuze ko mu itegeko rya 9 ry'amategeko yiswe ayabahutu na Kangura hari itegeko rya 9 rivuga ngo Abahutu baba mu Rwanda no hanze bagomba guhora bashakisha inshuti bahereye ku bavandimwe babo bo mu bwoko bwa Bantu mu rwego rwo guteza imbere Umuhutu. Iki gitekerezo cyararikoze muri 94 ndetse n'ubu kiracyarikora. Ubwo impunzi z'Abarundi zabaga mu Rwanda cyane ko bazishishikarije cyane mu binyamakuru bya Kangura kugira ngo zizashyire mu bwicanyi zagize uruhare rwo barashishikara cyane mu bice bya Ntongwe barabizi. Ndetse hari n'Abarundi bafungiye mu Rwanda, hari na murumuna w'umuntu wabaye perezida i Burundi wari ufungiye Butare wanemeye ko yishe Abatutsi. Iyo mvugo yo kubumbira hamwe aba Bantu nk'aho Abatutsi atari bo, kubera ko Bantu ni linguistic grouping, ni ukuvuga ngo ni abantu bavuga ururimi runaka ririmo umuntu, ni imvugo imaze gukwira tuyumva hano igihe cyinshi ari mu banyapolitiki b'Urundi ari no mu bantu bamwe muri Tanzania
muri Zimbabwe ndetse n'ubu ngubu ni ikintu ugiye kuri internet ugasema Hima Tutsi Empire Bantu n'ibimusanga mu cyane ariko icyo gitekerezo nacyo cy'icyo kintu cyo kubumbira hamwe ngo abatu mu Burundi no mu Rwanda gukuri gushyirwa bumwe nk'aho umunyarwanda kigeze abaho ari umunyarwanda n'umurundi akaba hari umurundi kwa Union de Hutu du Rwanda Urundi mu magambo ahinnye ikaba ari uhuru byumvikana ko ibyabaye ibyagiye biba byose ibya kera n'ibyubu bifite inkomoko nta muntu nawe wemvanta la roue izingero ntanze n'izo nifuza ko kugira ngo umuntu arwanye ikintu nuko acyumva ikintu cyonyine cyo gukora kugira ngo urwanye ingengabitekerezo jenoside icya mbere yimenye icya kabiri yigaye icya gatatu koresha imbaraga zawe ntubitekereze izundi kuko ni wowe ufite inshingano yawe nk'umunyarwanda niba ni inshuti yawe agufashe uyu munsi abo twibukira hano ni abantu batereranywe n'amahanga imbaraga zizadukiza ni izacu n'abashaka kudufasha bazadufasha ari uko twifashije akimuhana kazi imvura ihise kandi iyo mvura yarahise tuzakomeza tuyirwanye murakoze dukomeze kwihangana.